Yeah.
ihorerema kabyara kanje mwana wanje nka umubyara nka umubyeyi sinabuze wese naje nyumva ubutumwa nk'ubwo n'umwe manzi ngo mukubwirira urwo rukundo ukundo ukundwa kandi ukunde turamukunda tunyura twese nawe kandi turamubyara ولكن يجب ان يكون هناك
ukarwe tegeza rugatwe kuko mu rurimbo gashubimbe ijoro rikimbo kukimurata mayote ba wa mari bo bari naramu yagorori kimero tutsale rehendo icyo kibibi cyamubimbuye mu Yeah.
Zabanya,